Bakundwa mu mwami wacu Yesu Kristo, reka muri aka kanya tugerageze gusangira iri jambo rijyanye n'igihe. Nk'uko mubizi twese turi mu bihe bitoroshye, ibihe twibukiramo jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994. Ibi ni ibihe tudashobora kuzapfa twibagiwe, ni ibihe isi yose izirikana. Nubwo abanzi batabura kwishima hejuru y'abanyarwanda, ariko kandi mvuze abanyarwanda nanone wagira ngo ni bose, nyamara hariho abanyarwanda nabo niba umuntu yabita iki. Hariho abanyarwanda bashinyagurira bene wabo mu gihe nk'iki ngiki, ariko kandi bakirengagiza ko aribo baba bishinyagurira. Kuko iyi ni jenoside yakorewe abanyarwanda b'ubwoko bw'abatutsi. Ariko nubwo waba utari umututsi, ariko ukamenya ko uri umunyarwanda, keretse uri inyangarwanda nyine niho wakwishima hejuru ya bamwe musangiye ubunyarwanda, kuko ubundi twese turi abanyarwanda. Ariko niba abanyarwanda bamwe bashobora kumva ko aribo banyarwanda gusa, abandi atari abanyarwanda, icyo nacyo ni ikindi kibazo. Icyo ni ikindi kibazo kabisa. Ibihe turimo rero ni ibihe u Rwanda rwunamiye ababo bazize jenoside yakorewe abatutsi. Muri abo bashinyaguzi rero, nko ku izi mbuga nkoranyambaga rwose, hari abo ukurikira ukumva imvugo yabo, bigatuma wibaza byinshi rwose, ukibaza byinshi. Hari abibwira ko bavuga ukuri, kandi rwose nabo bashobora kuba bafite uko babyumva, ariko kandi ntitukitiranye ibintu. Abantu bashobora gupfa mu gihe kimwe, ariko batazize ikintu kimwe. Ibyo bintu byari bikwiriye gusobanuka, kuko hari abigize abavugizi b'ubwoko runaka. Ibyo rero ni nabyo bibabaza cyane. Umuntu akigira umuvugizi w'ubwoko runaka. None se nta bahutu bapfuye muri 1994? nta bahutu bapfuye? Nk'ibyo ngibyo bihuriye hehe? Iyo tuvuga jenoside yakorewe abatutsi, ni ikintu kimwe no kuvuga ngo abapfuye muri icyo gihe cya jenoside ariko batazize jenoside nabo ni ikindi. Gushaka kubivanga rero nibyo abayobozi cyangwa se ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwita gupfobya jenoside. Kuvuga ngo muri icyo gihe jenoside yakorwagamo hari ubundi bwoko bwapfuye, ariko se mu by'ukuri bwapfuye buzira jenoside? Ubwo bwoko bwapfuye buzira jenoside cyangwa bwapfuye kubera impamvu zindi? Yewe kabone n'aho yaba yarishwe muri icyo gihe, ariko ntabwo urupfu rwose ari jenoside. None se abapfa none bari gupfa kubera yuko bazize jenoside? Oya, impfu nta gihe impfu zitabaho rwose, kandi impfu zibaho mu buryo butandukanye, kandi nta rupfu rwiza. Nanone ntabwo twakubuza kubabara wibutsa uwawe wapfuye rwose, ariko niba bavuze jenoside, twumva ikindi kintu rwose. Tureke kubigereranya n'urupfu rusanzwe. Urababaye, yego, wariciwe, ariko se uwawe yishwe azira jenoside cyangwa yazize ikindi? Yazize ubugome, wenda azira urwango rundi, azira uburwayi se. Reka tureke kuvuga wenda uburwayi, cyangwa tureke kuvuga ibyorezo. Wenda nawe yarishwe nawe yarishwe. Ariko se urwo yapfuye yarupfuye mu rwego
jenoside ivugwamo, jenoside ikorwamo byagenze bite? ariko se ubundi iyo ubivanga wowe uba ugamije iki? uretse nyine gupfobya jenoside ni iki kindi waba ugamije? tujye tuvugisha ukuri bana b'Imana, turakijijwe. ahangaha ndashaka kuvugana na bene data bakijijwe rwose. ariko kandi nubwo mbabwira ntyo, ntabwo nirengagije yuko namwe mwaba mufite ikibababaje namwe, ariko kandi kitari kititiranwa na jenoside. ahangaha hari ababuze ababo, kandi rwose burya ngo ribarwa riraye. hari abantu twumva ubuhamya bwabo, tukumva natwe dukozweho, tukumva turababaye, twifatanije nabo mu kababaro, nubwo twebwe twaba tutarabibonye gutya. hari ababibonye, hari ababinyuzemo, abantu bakuwe mu mirambo y'abandi, batemye bibwira yuko bapfuye, ariko noneho baza kuvanwamo. abandi ni ibisenzegeri, abandi baramugaye kubera jenoside. mbese hari ibintu, ariko wa mugani ngo agahwa kari ku wundi karahandurika. ubundi ibyo tuvuga hari ukuntu tubivuga nyine bitewe n'uko tubyumva, ariko kandi hari ababivuga babizi, bazi icyo bavuga. bakundwa rero, mu gihe nk'iki ngiki rwose kubabwira ngo twifatanye n'abanyuze mu byago, ababuze ababo, kuvuga ngo twifatanye n'abababaye muri ibyo, ni ibisanzwe kabisa. ibyo ngibyo ntabwo twagombye kubyingingira abantu, ariko ndagira ngo tubyumve, twongere duse n'abasubiza agatima impembero. kuko iyo uvanze ibintu, hari ukuntu twumva ubuhamya bwa bamwe, noneho twakumva amakuru y'abandi nabo, niba twabita abashinyaguzi, niba twabita abagome, abagizi ba nabi, niba twabita iki, hari ibintu wumva bisa n'ukuri kandi atari ukuri. ibyo rero nibyo bikunze kwangiza cyane, ibintu bisa n'ukuri kandi atari ukuri. ukuri ni iki muri iki gihe? ukuri ni uko turi kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. turi kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. rero undi wazana ngo natwe twarapfuye, none se nta bacu bapfuye, ukibaza uti none se uyu nguyu mu by'ukuri arashaka kumvikanisha iki? hari ibikorwa bibi, hari amahano, hari ibintu twabyita kwinshi, ariko noneho icyo turi kuvuga ni jenoside yakorewe abatutsi. ikintu rero nshaka kugira ngo twumve cyane, ari nacyo kintu nshaka kwibandaho, ni iki kintu ubuyobozi bw'igihugu bugarukaho, kivuga kiti mwibuke mwiyubaka. mwibuke mwiyubaka. icyo kintu nicyo nshaka gutsimbararaho, nicyo nshaka gutindaho, nicyo nshaka kugusangiza mukundwa wowe unteze amatwi muri aka kanya. uribuka ni koko, twese turi mu bihe byo kwibuka, ariko se uri kwiyubaka? uri kwiyubaka? niba wiyubaka, uriyubaka ute? kuko ushobora kwiyubaka mu buryo bwawe, ariko kandi wiyubatse mu buryo bwawe, ushobora gusenyuka. ko hari ibintu twubaka ejo bigasenyuka. kubera iki? uko byubatswe nabi, wenda ntabwo byubakiye ku rufatiro. rero ahangaha ndashaka gukangurira abantu kumva neza ubutumwa, kumva neza icyo ngiye kuvuga, kugira ngo bubakike neza, bubakike nyabyo.
wibuke wiyubaka. Hari ibintu rwose tudashobora kuzapfa twibagiwe, ntibibaho, ni amateka, ni ibintu byabaye. N'uwashaka kubyirengagiza ntabwo byamworohera. Ntabwo byamworohera guhakana ko jenoside itabaye. Ngira ngo n'umwanzi wahetse. Sinzi yabihakana se ashingira kuki? Ko ari ibintu bifite ibihamya. Jenoside ni ikintu kibi, cyitwa icyaha ndengakamere. Kuko niba abantu bahagurukiye gutsemba abandi ngo babamareho, icyo nicyo cyitwa jenoside. Rero iyo hatabaho gutabarwa, kandi gutabarwa guturutse mu ijuru, kuko n'ingabo kugira ngo zibashe kugira iryo shyaka, iyo kure. Ariko hari ibintu ni ukuri umuntu abasha kwibaza, gutekereza, akabaterwa se byagenze bite? Ukurikije ingabo zari mu igihugu cyari gifite ingabo zacyo. Mbese ni nk'ibi ngibi turi kumva muri Kongo. Kwibaza ese Kongo ifite abasirikare ibihumbi 100, sinzi ntange ngo ibihumbi 100, miliyoni zingahe abaturage bo muri Kongo bonyine? Miliyoni 100 na ukumva abantu miliyoni 100 na ariko hari n'ibintu koko bitumvikana. None se tuvuge Ukraine n'Uburusiya, urebye ibyo bihugu ukuntu bingana, niho gufata inzovu ukayigereranya n'urushishi, cyangwa se data ukayigereranya n'agakwavu. Basi inzovu, uko ubona inzovu ingana n'agakwavu, kwanza ubanza agakwavu urwo rugero rwaba ruciriritse nanone. Wagira neza ngo ni nk'inzovu n'agashishi kurikije uko Uburusiya bungana n'abaturage barwo. Niki ariko kumva ngo imyaka bamaze barwana na Ukraine, ubundi bakagombye kugasiribanga mu munsi umwe. Oya, tureka abo ngabo, ariko dufate urugero rwacu tuzi rugaragara. Buriya nk'inkotanyi zatangije urugamba zanganaga iki kweri? Zanganaga iki? Bose zabitekereje zite? Si nko kwiyahura mu menyo ya rubamba? Ariko kubera yuko Imana ariyo yabahagurukije, Imana yakanguye imitima yabo, ibashyiramo umutwaro wo gutabara ubwoko burengana, ubwoko bushaka kurimburwa, bushaka gukurwaho, kumarwaho. Barahaguruka bajya mu rugamba rutoroshye. Ni ukuri uwo mutima wonyine, uretse Imana yo mu ijuru, niyo yawushyira mu muntu bigakunda, abantu bakemera. Ndibuka rwose mu bana b'iwacu bagiye ku rugamba, hariho umwana wagezeyo agwa ku rugamba, murumuna we abyumvise nawe acika ababyeyi, aragenda ajya ku rugamba nawe agwayo. Undi nawe abyumvise aba aragiye. Tekereza uwo mutima vrema, uwo mutima. Mukuru wawe wa mbere arapfuye, umukurikirana arapfuye, nawe uragiye ugiye ku rugamba. Urumva ibyo bintu? Ariko Imana ishimwe, kubera yuko icyo yagambiriye n'ubundi yaragisohoje rwose. Abarokotse bararokotse, uyu munsi baratanga ubuhamya kubera ko bariho. Uyu munsi ibyo bavuga byose n'ibyo bakora byose ni uko nyine barokotse. Ariko byose nanone tukagenda tukabikesha Imana. Iyo Mana yari kumwe n'ingabo, ari nayo n'amagingo aya ngaya, igikorana nazo, igikorana n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu, kugira ngo
hatagira abarenga abarenga agahinda, abarenga imbibi, cyangwa se abakurikiza umujinya n'uburakari kugira ngo uwishwe n'uwishe babane. Ariko ibyo bintu murabyo mwumva bishoboka kweri? Uretse Imana yo mu ijuru, uretse Imana yo mu ijuru ko ari ibasha kubanisha abanzi, ikaba Yesu Kristo ngo niwe waje kwica ubwanzi bwari hagati ya babiri, kandi ngo abwicishe umusaraba. Abari ababiri, abari abanzi, abahindura umuntu umwe mushya muri we, muri Kristo Yesu. Ababiri baragenda bahinduka umuntu umwe mushya. Bakundwa, iki kintu cyo hari ubwo tujya tugitekerezaho ngo tugihe agaciro kacyo? Wari wabona leta ibanisha abicwa n'abicanyi, mbese abarokotse ubwicanyi babana, abiciwe ababo babana n'ababiciye, bakabana amahoro. Bakundwa, niba hari ikintu umunyarwanda yagombye kumva neza, ni uko Imana ariyo yashyizeho ubuyobozi dufite muri iki gihugu cyacu. Icyo ngicyo ngira ngo buri munyarwanda ntabwo yagombye kugishidikanyaho, kuko ibintu byabaye muri iki gihugu n'amahanga yose aracyabyibazaho. Bishoboka bite? Bishoboka bite yuko uwicwa cyangwa uwiciwe n'uwamwiciye babana amahoro, bagasangira, bagasabana, bagashyingirana? Ibyo bintu bishoboka bite uretse Imana yo mu ijuru? Rero dukurikije Bibiliya, hari ukuntu Imana irengera abantu, Imana yumva gutaka kw'abababaye, yahagurukije kuva na kera kose. Dufashe urugero rwa Bibiliya mu gitabo cyo Kuva igice cya 3 ku murongo wa 7, niho hagira hati, Uwiteka aramubwira ati, ni ukuri mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye buri muri Egiputa, numvise gutaka batakishwa n'ababakoresha uburetwa, kuko nzi imibabaro yabo, kandi manuwe no kubakiza mbakuye mu maboko y'Abanyegiputa, mbakure muri icyo gihugu, bajyane mu gihugu cyiza kigari cy'amata n'ubuki, gituwemo n'Abanyakanani, n'Abaheti, n'Abamori, n'Abaferizi, n'Abahivi, n'Abayebusi. Nuko dore gutaka kw'Abisirayeli kwangezeho, kandi nabonye agahato Abanyegiputa babahata. Nuko none ngwino ngutume kuri Farawo, ukure muri Egiputa ubwoko bwanjye bw'Abisirayeli. Ati, nuko none ngwino ngutume kuri Farawo, ukure muri Egiputa ubwoko bwanjye bw'Abisirayeli. Ninde wakuye ubwoko bw'Abisirayeli muri Egiputa? Ushobora kuvuga uti, ni Imana yabakuyemo. Ariko kandi hari uwo yakoresheje rwose. Icyo kintu ntabwo twakirengagiza. Hari uwo Imana yakoresheje, nk'uko Imana ariyo yakijije Abanyarwanda, ariyo yarokoye Abanyarwanda b'ubwoko bw'Abatutsi bwahigwaga, bwashakaga kurimburwa, ariko Imana irabutabara. Ariko se yabutabaye ikoresheje nde? Aho ngaho ngira ngo buri wese yakwiha igisubizo. N'indi Imana yakoresheje. Imana yagutabaye iragutabara. Ndibuka rwose Imana ibwira Zerubabeli, Imana ibwira Zerubabeli iti, rero ntabwo ari kubw'imbaraga, si kubw'ububasha, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye. Zerubabeli kugira ngo abashe kumenya neza yuko ikintu atangiye kizakorwa kandi kikazarangira, kikazasohora, nuko
imana yagombaga kumwumvisha ko atari imbaraga ze ziri bubikore. Rwose kuko Yerusalemu kugira ngo yongere yubakwe, urusengero rwubakwe, ibi ni ibintu byari nko mu nzozi, kubera yuko amahanga yabatwazaga igitugu, yabakoreshaga uburetwa. Rwose yari abanyamaboko, bari abantu bafite ubushobozi, bafite imbaraga, byari ibintu bidatekerezwa ko byashoboka. ariko imana rurema, imana yo mu ijuru yakinguye ntawe ubasha gukinga, kandi yakinze ntawe ubasha gukingura. arambwira ati rero wowe ibyo ukora ntugire ngo ni amaboko yawe azabigushoboza, kuko urabireba nawe ubwawe washyira mu gaciro ugasanga ari ibintu bidashoboka, ariko menya ko atari kubw'imbaraga, atari no kubw'ububasha, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye. wowe nunyumvira gusa, kandi wemera ko nkuyobora, nawe ukayobora ubwoko bwanjye, ukabujya imbere, ukabufasha, mbese byose birashoboka, ariko atari ku bwawe, ahubwo ari kubw'umwuka wanjye. rero natwe bakundwa, muri iki gihe cyo kwibuka, twibuke kandi twiyubaka. uburyo twiyubakamo rero ni uburyo bwo kwishyigikiriza ku mana. ya mana yatangije umurimo, iyo mana yahagurukije inkotanyi, igahagurutsa abayobozi dufite none muri iki gihugu. iyo mana yakuye abantu mu menyo ya rubamba. iyo mana yakoresheje abo kugeza ubu ngubu, nibo n'ubundi gikoresha kugira ngo yubake igihugu cyacu, isa n'igihugu cyacu. noneho ihagurutsa n'abandi nabo barimo twebwe, bavuga ubutumwa bwiza, ubutumwa bwo guhumuriza no gusana imitima no kuyubaka, kuyishyira ku rufatiro ruzima. Erega buriya barwanishije intwaro zifatika, izi ntwaro nyine zifatika, abatwaye inkota, abatwaye imbunda, abo ngabo nabo bariho, kandi bashobozwa n'ubundi n'iyo ngiyo dusenga, n'iyo ngiyo twamamaza twebwe. niyo mpamvu ijambo ry'Imana ridusaba gusengera abayobozi bacu, dusengera abatware, sengera abatuyobora, kugira ngo baturindire uwo